Abana, dusome igitabo. Bizadufasha mu buzima. Mumpe urubuga nsome. Abana, ndabasuhuje cyane, mbahaye ikaze muri uyu mwanya ungana n'iminota 15 ababyeyi babaha ngo musome udutabo buri munsi. Mubashimire cyane. Gusoma udutabo nibura iminota 15 kandi buri munsi ni byiza, bituma mumenya gusoma neza kandi vuba, bityo bikazaborohera kwiga n'andi masomo. Uyu munsi rero agatabo tugiye gusomera hamwe ni agatabo kari mu cyiciro cya gatatu, kagenewe gusomwa n'abana batangira kwiga gusoma, biga mu mwaka wa mbere n'uwa kabiri w'amashuri abanza. Kitwa Inyamanza n'abana bayo. Aka gatabo karimo inkuru imwe mu zahize izindi mu marushanwa Yandika Rwanda ya 2017 2018. Kanditswe n'Uwumukiza Josiane. Yanditse iyi nkuru afite imyaka 14, yiga mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye. Ngiye kubasomera rero kandi mukurikire. Nzajya nsoma, ningera hagati mbabaze ibibazo, kandi nindangiza gusoma noneho muramfasha dusomere hamwe. Mu gihe tuba turimo gusoma agatabo, ndakubaza ibibazo numve ko ibyo turimo gusoma urimo kubisobanukirwa neza. Ndagushimiye cyane ko ugiye gutega amatwi nkagusomera, nkakubaza ibibazo ukansubiza, kandi twarangiza tukongera gusomera hamwe mu ijwi riranguruye. Ngaho reka dutangire. Utege amatwi, sibyo? Inyamanza n'abana bayo. Kera habayeho inyamanza itera amajyane mu cyari. Yabanaga n'izindi nyoni mu ishyamba, zikabana neza, zigasangira byose. Umunsi umwe ituraga ya magi, havamo utunyamanza twiza cyane. Ngaho subiza. Mu magi havuyemo iki? Twasomye ngo mu magi havuyemo utunyamanza. Ngaho dukomeze dusome. Igihe kimwe izinduka igiye guhaha, isiga ibujije abana bayo gusohoka mu cyari. Imaze kugenda, abana basigara baganira, bibaza impamvu badasohoka. Abana bigira inama yo kujya gutembera, bajya kureba uko ishyamba rimeze. Ngaho subiza. Abana b'inyamanza bigiriye iyihe nama? Twasomye ko bigiriye inama yo kujya gutembera. Reka nanone dukomeze dusome. Nyina igarutse ibura abana bayo, irahangayika, yibaza uko byabagendekeye. Ibaza izindi nyoni niba ntabo zabonye, ziyibwira ko zitababonye, ziyemerera kuyifasha kubashakisha. Mu gihe zibashakisha zihura na Bakame, zibaza niba nta bana b'inyamanza yabonye. Bakame izibwira ko yabonye bagana ibwami. Hari mu masaha ya mu gitondo. Inyamanza itangira kugira ubwoba. Izindi nyoni zibibonye zirayihumuriza. Zikigera ibwami zica bugufi, ziha icyubahiro intare umwami w'ishyamba. Zitungurwa no kubona intare iteruye ba bana. Reka nkubaze nanone. Inyoni zatunguwe n'iki? Twasomye ko zatunguwe no kubona intare iteruye ba bana b'inyoni. Nanone dukomeze dusome. Inyamanza itangira kwinginga intare, iyisaba ko yayisubiza abana bayo. Intare ihumuriza inyamanza, iyemerera kuyisubiza abana bayo. Inyamanza ishimira intare, umwami w'ishyamba. Inyamanza isanga za nyoni zayiherekeje, izibwira ko yemerewe gusubizwa abana bayo, izishimira ko zayifashije kubashaka. Intare nayo ishimira inyoni zose, izisaba gukomeza ubumwe n'ubufatanye. Umwami aha inyamanza abana bayo, nuko asezerera izo nyoni zose. Abana b'inyamanza babona ko bakosheje, basaba nyina imbabazi, biyemeza kujya bagenda basabye uruhushya. Ngaho subiza. Umwami yasabye iki inyoni? Twasomye ngo umwami yazisabye gukomeza ubumwe n'ubufatanye. Ngaho noneho dusubiremo iyi nkuru yose tudahagarara, kandi nawe umfashe dusome mu ijwi riranguruye, si byo? Reka dusubire ku rupapuro rwa mbere. Inyamanza n'abana bayo. Kera habayeho inyamanza itera amagi ane mu cyari. Yabanaga n'izindi nyoni mu ishyamba, zikabana neza, zigasangira byose. Umunsi umwe ituraga ya magi, havamo utunyamanza twiza cyane. Igihe kimwe izinduka igiye guhaha, isiga ibujije abana bayo gusohoka mu cyari. Imaze kugenda, abana basigara baganira, bibaza impamvu badasohoka. Abana bigira inama yo kujya gutembera, bajya kureba uko ishyamba rimeze. Nyina igarutse ibura abana bayo, irahangayika, yibaza uko byabagendekeye. Ibaza izindi nyoni niba ntabo zabonye, ziyibwira ko zitababonye, ziyemerera kuyifasha kubashakisha. Mu gihe zabashakishaga zihura na Bakame, zibaza niba nta bana b'inyamanza yabonye. Bakame izibwira ko yababonye bagana ibwami, hari mu masaha ya mu gitondo. Inyamanza itangira kugira ubwoba, izindi nyoni zibibonye zirayihumuriza. Zikigera ibwami zica bugufi, ziha icyubahiro intare, umwami w'ishyamba. Zitungurwa no kubona intare iteruye ba bana. Inyamanza itangira kwinginga intare, iyisaba kwisubiza abana bayo. Intare ihumuriza inyamanza, iyemerera kuyisubiza abana bayo. Inyamanza ishimira intare, umwami w'ishyamba. Inyamanza isanga za nyoni zayiherekeje, izibwira ko yemerewe gusubizwa abana bayo, izishimira ko zayifashije kubashaka. Intare nayo ishimira izo nyoni zose, izisaba gukomeza ubumwe n'ubufatanye. Umwami aha inyamanza abana bayo, nuko asezerera izo nyoni zose. Abana b'inyamanza babona ko bakosheje, basaba nyina imbabazi, biyemeza kujya bagenda basabye uruhushya. Wakoze cyane gusubiza ibibazo nakubajije. Noneho ngiye kukubwira icyo ukora. Subiriramo uwo muri kumwe iyi nkuru, umubwire amakosa abana b'inyamanza bakoze. Wakoze cyane gusoma agatabo, maze ujye usoma buri munsi. Uri umwana mwiza.